Uratekereza ayo marira yawe ameze nk'ay'ingona ari butume ngewe mbabara? Si ubwo uri kwigira ibiki imbere yanjye? Wowe iyaba wapfaga ukava ku isi burundu, kuko nta kindi kintu umaze. Uriho kwirirwa urira watunetse, ukagira ngo hari umuntu uba uri gutera impuhwe. Ase Maya, ndashaka kumenya ubundi nagukoze iki gituma unyanga kuri iyi level? Nta soni, wowe uririrwa uhangayikisha abantu hano bahangayitse bari kugushaka. Wowe uri umwamikazi nyabaki ku buryo wirirwa uhangayikisha abantu bigeze hano? Ase Maya, nagukoze iki koko? Umenye ko njye ndi mukuru wawe, mufiteho uburenganzira ubwo ari bwo bwose. Ibintu byo guhora utesha abantu umutwe hano ngenda birambiwe, uranyumva? Ese ubwo uri kwigira ibiki? Uzasanga irangirwa mugabo yawe, ujye ureka kwirirwa unesha umutwe. Ase Maya, uragira ngo nshake umugabo wishe mama? Wishe nyoko? Ese wowe abantu bose barakwiciye, nta kindi kintu uzi kuvuga? Wirirwa uvuga ngo abantu bose barakwiciye. Uriya mugabo tubana yishe mama. Ziba! Nk'ubu gute nisanze mvukana n'injiji nkawe? Ako se Dina, ngiye nzajya nirirwa muri ibi ngibi, wirirwa unesha umutwe gusa, nta kandi kazi uzi? Maya, byose byancanye, nawe ndi gusanga urimo urambwira nabi, uhora umunga buri gihe. Dina, umaze iminsi uri hehe? Abantu bose uba wabahangayikishije. Mana yanjye, ubu nzajya murampangayitse kubera wowe, nta n'umunsi nzajya nicara ngo nuze. Basi ibaze ko ari we muntu nsigaranye mu buzima bwanjye, imbere n'inyuma nta wundi, ariko nawe wirirwa wankoroze mu mutwe, nta kindi kintu uzi gukora. Maya, iyaba ababyeyi bacu bakiriho, ntabwo ibi byose byakagombye kuba biri kutubaho. Ndabona nyuma na nyuma famille yiyunze. Mwabaho se noneho mugaruye amahoro muri runo rugo? Deri, ibi ntabwo bikureba, ni ibyanjye na murumuna wanjye. Gerageza uduhe amahoro. Niba ari umuzimu wapfiriye muri iyi nzu, niba ari iki, bijya bincanga. Ubundi mubona comedy mwirirwa mukinira hano? Ngaho mwashwanye, ngaho mwagiranye ibibazo, ngaho muravukana, ngaho ababyeyi. Ubu nafashe umwanzuro, ngiye kuva hano na murumuna wanjye tujye kwibana. Noneho se nyuma na nyuma wemeye ko Dina ari murumuna wawe? Ariko Maya, hari ikibazo nshaka kukubaza. Ubundi uri ikiremwa muntu, uri inyamaswa, uri iki mu buzima? Deri, wibwira mukuru wanjye nabi, ubundi ibi ko bitakureba wagiye mu byawe. Aka ntago ari ko ejo bakindaguraga. Cyakoza nk'uko mubivuze, ndi kwifuza ko mwava hano mukagenda, kuko kuva ku munsi wa mbere mwinjira hano iwacu mwanzaniye umwaku mu buzima. Nta n'isoni rega. Hoya, uribeshya cyane, hano ntago ari iwanyu, hano ni mu mitungo ya data, no kuba muhari ni impuhwe tubafitiye. Maya, ibaze wagize impuhwe, Satani muzima akagira impuhwe. Uraba utarabasha no kugirira impuhwe uwo muva inda imwe, uzigiriye Derike. Wowe uzi ko njya ntekereza ko niba koko nk'uko bivugwa imperuka ibaho, Wowe nta nubwo Satani azakwakira do. Ako se Deri, kuri kwivanga mu bitakureba hano? Njye ndi kumwe na mukuru wanjye, ndi kuganira na mukuru wanjye. Ibyo yankorera byose ni mukuru wanjye, twonse rimwe, birakureba? Kubera akacucu ni aho ngaho. Ese nk'ubwo uramutuka urwana n'iki? Reba ibikureba, ibitakureba urebe Ariko hirya. noneho bakuroze. Ese waduhaye amahoro? Kantu bakagize nk'ingoma y'Abaporoso, baricara badihagura buri munsi, ariko nta no kwivugira. Uyu si Maya muri kumwe? Uyu ndamuzi, twariganye. Sha, reka kuryoshya ryoshya iminsi mike. Niba adashaka kugukuraho na buriya bufaranga wirirwa urata ngo urafite. Ese ko numva wamugiriye impuhwe cyane? Ndakuzi, uri inyamaswa. Ndagira ngo nkwibutse ko uri uyu nguyu kumuryoshya ryoshya. Uyu ni amaraso yanjye. Uretse sha, uretse gato, uri kumuryoshya ryoshya. Numara kumukuraho inyandiko, hejuru ajugunya amacuho. Uyu ni amaraso yanjye, ariko Wowe. sinzi impamvu uri kwivanga mu bintu bitakureba. Dina do, ndakubwiye, ejo uzagaruka umbwira ngo warambwiye. Gusa izo ni mu uri kungirira, uyu ni mukuru wanjye, wankunda Wajya kurusha uvugana mukuru ubwenge. wanjye. Rata Dina, ibintu by'imitungo ntabwo bizongera kuduteranya rwose. Umbabarire ibyo nagukoreye byose, kandi ndabizi neza ko ibi byose tuzabinyuranamo. Reka bahemo, nimutana n'akarimi karyoshye. Ese Deri, waduhaye amahoro? Ese nta nubwo wakihangana ngo umve mu maso ugende? Ko naguhaye amahoro yawe, urambaza iki? Hano mwicaye mu ntebe z'iwacu, muri mu nzu yacu. Eh? Ere. Uribeshya cyane, uribeshya cyane. Aha ni iwacu, kandi bidatinze uzabibonesha ayo maso yawe abiri. Murekure se, uramukoraho mu biki? Maya, ufite kumenya ko murumuna wawe mukunda uko byagenda kose. Ngo uramukunda wowe Derike? Nta n'umunsi n'umwe uzigera ukundana na murumuna wanjye nkiriho. Ibyo ubimenye kandi ubishyire mu mutwe Dina, wawe. umenye ko ibyo ngibyo iyo ari kuvuga ni ukugufuhira, ntabwo ashaka ko dukundana. Nawe azi ukuri. Ako se Linda, wavuye muri telefone ukazimya amatara tukaryama? Ntabwo uri bahana amasaha ageze. Ariko se ubundi wowe uzajya uza uhita uhiri muryama, nta no kunganiriza? Ako mpirima, ntubone yuko mba naniwe koko? Ariko se hari ikibazo dufitanye ukaba utari kumbwira? Icyo ngusaba ni ukuzimya amatara tukaryama, ko njye mba naniwe, mba mvuye mu kazi, stress ari nyinshi, nawe winyongeraho izindi. Ariko maze kubona impamvu watandukanye n'umugore wawe ngo ni kure. Maze ukwezi hano muri ubu buriri, nta no kuza ngo unganirize, ukaza ugahita uryama ugahirima. Erega nanjye ndi umuntu, ndetse nzi ari gushaka abagabo hanze kandi uhari. None se ikibazo mfite jyewe ni kimwe: wambwiye uko utwite, ese urashaka ko dukora sex kandi wambwiye ko utwite? Izo se nizo nzitwazo ufite? Ndetse ndabakwiye ko uyu muntu atwite biba birangiye kubonana n'umugabo. Umva rero nkubwire, uri umugabo wanjye. Ibyo ndabizi. Kandi nta nubwo nkeneye kujya gushaka abandi bagabo hanze banyemurira ibibazo by'umubiri. Ibihe bibazo? Kandi ibibazo by'umubiri ufite ni ibihe? Ngiye nutanyitaho ngo ujye umpa ibyo nshaka, nawe uri kumva aho biri kugana. Maze iminsi hari ibintu bikuvugwaho bitari byiza, bakumbwiraho bitari byiza. Ariko ibyo Nategereje bintu banza unyumve. Nategereje ko wowe ubwawe wakwiruka ukabimbwira, ari nayo mpamvu ubona burya mba nkuhunga nkujya kure, wenda ngo ntegereze ko wazabimbwira. Inosa, uri sérieux? Mu buriri bwanjye nawe ukazanamo undi mugore, mugakuramo ibintu nk'ibi ngibi?